Man, n'uwo mubosi twari twizeye nawe aratubona. Rama bosi. Sugusaga. Yego. Akandi aka gapira kanagukwira. Banza parike sha, banza nzunguze ibyawe. Banza uparike iki gitaratara ngo ni igare. Urashaka amangahe se sha, petit? Agafaranga ka 500 ariko nayajya. Iki ngiki ndeba cyacitse wagira ngo ba Nacika itama cyangwa ucike umurizo. Sese ko numva ushaka no kuruka. Iyi shati Si wowe amafaranga. urayikinisha. Niba ari ayawe ngarero yajyana reke kuza kureba. Karagira inyuma muzigo. Todo banza ndebe. Wowe zana nawe ndebe sha ibyango. Aba harimo ibyango byinshi sha. Sha. Uruhinja n'urubebe ku buryo ugiye nambara. Uragashyira umwana wabyaye. Umwana se ukeka njye narabyaye? Ntabwo nabyaye sha, ndacyari mutoya. Nagira icyango mufite se. Ikintu cy'igisaza nk'iki ngiki. Asazira mu kibindi tonde mbanze nkubwire bro. Nagasakuza. Noneho utu ngutu nange twose mumbwire. Wenda nzadufasha n'abandi bapeti. 10,000 byose. 10,000. Amafaranga 10,000. Uzi kuyakura uburyo angana? Tonde gake mbanze noneho ni. Nese kangana utekereza ngo igishoro naragiye nkagitoragura. Banza mpambire aha ngaha sibyo, ndaje tuvugane. Ta. Batikemo n'ibyango rende ko ari sawa. Sibyo? Aba ari sange karanakubereye. Aberwe na mani hari ibara ritaberemo. Ubwo se ibi byango byanyu wagira ngo Kabwagure nkayo. Hano ishati Urumva itakubereye. muri no gutukana kambanza n'ubuceri bwanyu. Si ubuceri bwanyu mushaka. Ajya nangahe. Sawa rero, Imana yonyine aba ari izayaba. Ubwo kinga Imana yonyine.